kandi hari ijambo rivuga ngo inzira ya mwijuru yagize gute irafunganye ariko rikavuga ngo abagenzi nubwo babara abaswa ngo ntago bazayiyuma impamvu murimo kuvuga ngo bamwe bavuga ngo Imana ntago ikiriho ngo yazindutse cyangwa yagiye handi bageze muri yanzira ifunganye yagiye muri pansiyo ntago yagiye muri pansiyo iracyahari iracyahokora iracyumva iracyashoboye ahubwo mugeze muri handi hafunganye iyi nzira ifunganye rero hari igihe uhuriramo n'umuntu mukayibyiganiramo akakubyigisha umuntu akakuvuga akakubyigisha ibindi bintu mu nzira ifunganye harimo akaga harimo umubabaro ariko tuboneramo Imana ahubwo bishaka kubona Imana mu bihe byiza gusa oya no mu ngorane no mu kuburara no mu kugira ngo umuntu agukoshone nabyo harimo Imana harimo Imana none se apotre reka mbarize abantu bafite iki kibazo yego aho ni wasanga buri gihe mutubwira ngo tunyure mu nzira ifunganye kandi igihogera rimo mugisha reka nkwereke kuki umunyabyaha ahirwa agakira indaya zikubaka nubwo zubakira ku buraya abantu bakagira uburyarya n'ubugambanyi bakagoma ku kazi ntungane zikirukanwa babandi birirwa bafata imiti yo kuboneza bakabyara uwirinze kandi agakorera Imana akabingumba ugatanga icyacumi ugafasha abantu ugahora mu bukene babiryo wiziritse banyira bikigunu bakabona amamiliyoni eske uwimana nishyigikira babandi bari kwinyurira mu gihogere kurenza batwebwe twifashe ese wa mugani wasanga Imana ku munsi wa nyuma izavuga atari koko mwabana mwabonaga nari buzaba rimbure gute nabaremye ngo mbarimbure iyo mwikorera ibyo mukora oya nagariko bimeze nagariko bimeze mu biganza by'Imana ngo yabu yaravuze ngo ntago hafi byiza gusa niko yabu yavuze yaravuze ngo se mu biganza by'Imana hafi byiza gusa bivuga ngo rero uyu munsi uri muri cyo gihe ariko ibuka hari Imana yigize kugirira neza n'ukuri haraho yigize kuyibona nubwo icyo gihe uyu munsi ari cyo gihe urimo cyangwa ukabagonganya n'umuntu mubi hari abazima babireka cyane harimo abazima babi twagendana nabo akagubera umuyobozi kandi ari umuzima mubi ngo batwinjiriye batatu umunezero wacu batatu umunezero wacu niba wagonganye n'uwo muzima mubi rero polisane ihangane ukomeze guhamya no gushyigikiza Imana yawe Yeremiya yaravuze ngo ba bantu barahirwa bakirane ngo barahirwa babasambanye babarozi babajura bagahirwa ariko avuga ijambo rikomeye aravuga ngo Uwiteka bakureye imitima yabo Mana ishimwe abakureye imitima yabo bishatse kuvuga iki rero ndagira ngo nkubwire ngo bikongera kwihagana Imana cyangwa ngo uvuge ngo ntabwo ikibaho n'ubu ngubu uriho kuko hari abantu bapfuye bayera kuri kwina ugapfa yego hari cyatumye igishoro ufite n'umwuka uhumeka icyo ni ikintu gikomeye cy'ishimwe ufite mu kumana ahantu Imana igaragarira ko ikiriho nuko bera ikintu z'umwuka wawe nuko cyagiye utapfuye cyagiye uba warapfuye wowe Imana igaragaza ukuboko kwayo kandi reka mbabwire impamvu barimo kuvanga Imana ntabwo iriho cyangwa se yarazindutse nuko hari ibintu
witondetse imbere y'Imana wowe umva urumva byihutirwa kare b'Imana yabanze ariko wowe hari ibintu wagiye utondeka wayihinduye umukozi wawe yego uravuga ngo nibanze mu mugabo nibanze mu rugo rw'izani banze makazi nibanze itunganye bekazi kanje nyamara na Pahuro Imana yamusigiye igisha cyo kurira ijisho rimwe kugira ngo ayishake ibyo bintu bikuriho rero ntabwo Imana igikoresha abantu badafite ubuhamya Imana yabigushyizemo kugira ngo uvane mu buhamya kandi zagutabarira muri byo uzavamo ngo umeze nk'izaho ku mukozi w'Imana yavuze bivuga ngo rero ibyo bintu watondetse n'agahe b'Imana ibanje Imana ibanje kurokora ubuzima bwa kugira ngo ubansurame Imana ibanje gukora ibyihutirwa kuri wowe Imana ibanje kukurindira abana kugira ngo batarwanye impyiko Imana ibanje kukurindira umuryango Imana ibanje kugukuraho impanuka yari ihujeho ariko wowe urabashaka kwibanza kuguha imodoka ushaka kwibanza kuguha ibintu byiza ba bantu baremeye kukugerageza kugira ngo bagusunike ku Mana nyine mu kazi kumana birashoboka ko numukoresha mubi yakwirukana kuko umwuka wawe nuwe ntabwo bihuza umwuka nuwe ntabwo birimo guhuza ariko hari ahandi hantu Imana izagera hari ubuhamya bwa Imana izakuvanayo igakora igitangaza ku buzima bwawe nje guhamya ko Imana ikiriho uko kwayarira kera n'uyu munsi nikwiri ibigaragarize mu izina rya Yesu kandi mugibone ariko iriho Imana iracyatabara iracyatabara iracyatanga akazi iracyarema tuyiboneramo kurema iracyatanga urubyaro ijambo ryaravuze ngo kuko tutamenye kukuriza umwana mu nda y'umubyeyi si ubuhanga bw'Imana buriya abonye abana beza ufite umwana we yantangaje ufite abana beza ufite umwana mwiza cyane yantangaje mu rusengero mwiza rwose ndamushimira Imana amina bivuga ngo rero hari ikintu cy'Imana ufite wikibagirwa hari ikintu urusha abandi hari abantu ruta nubwo umeze gutyo reba hirya mu bantu bagukikije ari abantu ruturabonera n'Imana hari igihano bisuko buri ari umuntu mugengewe nihebze abashaka kumera nkanje asenga ngo wamanka mera nka Kristo yi akanyandikira atari ko shawe kare hari uwambiye ngo icyamba barira ngo Imana ikakomera umugisha ngo wamere nka Mose ngo wambwire imiso uzamara kwiza none mitambwira umwana n'ubu ngubu ntabwo azi ko nahitana nacaho ahubwo by'umunota ndaje ndavuga nti reba ukuntu ngiyewe mba numva ntazi ukuntu bimeze ariko umuntu akabavuga ati icyama nkamera nkawe suko se ubuzima bwawe urimo ahubwo bubungabunga nafite nyine kutamenya icyo ufite kutamenya amavuta utamenya amavuta wowe ahubwo ugashaka byinshi harimo undi muntu urimo gusenga kugira ngo amenye amere nk'uko umeze yego kandi n'ubwo bimeze gutyo icyo kintu kikaba cyagukubise ariko Imana yarakurinze uracyafite umwuka uhumeka hari abandi bantu bari mu bitaro hari abari muri bomboni hari abandi bantu batagira abana Claire hari abandi bantu batagira abana barimo gusenga ngo amahe urubyaro akaba afite uwo mwanya mwiza akaba afite ako kazi keza ariko yarabuze urubyaro akaba afite ako kazi keza afite ibiki byose ariko yakubitanye no gusambara kwa busambanyi bwe akabukoramo indwara zitandukanye akaba ameze gutya akaba ntakura amafiti Imana ikabimuha ngo akamureka ngo abikore vuba vuba ariko ntakura amafiti ariko wowe ikakuramishiriza kugira ngo isasohoze ibyiza kuri wowe nimuhumure mugiye guseka n'ukuri kandi buryo iyo ugeze ahantu hafunganye ugiye kugera n'ahagutse n'ukuri Imana bigiye kugutabara ngende ndi umugabo wo kubihamya rika bimbabwira nagiye ndibamo nagiye ndibona hariho nageze ndumva ndapfuye none nagiye kimwe njya ku rukiko nagiye kuburana Imana ishimwe cyane noneho nicarana n'umumama yari umumama w'umusiramukazi arangije turimo tuganira nkabona ari kurira yitandiye ko nkabona arimo aradi asa neza yambaye isperi asa neza noneho nawe akajya areba nanjye nsa neza atazi ko ari inzahari zose zihahuriye narashize ashize numva nagera mu nzira nkumva ngiye kwitura hasi aranone anyica iruhande mubonye ari gukurira ngiye nkunda guhumuriza abantu ndamukebuka ndamubwiye se mama kuko uri gukurira cyane ni biki ni ukuri kurira aramwanga ariko ngo mwagiye mumbwira ngo Imana musenga ngo kwikora ngo rebe ukuntu umeze neza ngo rebe ukuntu kandi nawe uje kuburana ngo ndimo nisekera ngo ndimo nisekera mbese wowe uri kurizwa n'iki ngo ndimo ndazwa n'umugabo ngo tugiye guhana divorce kandi nanjye nicyo cyanzanye nanjye yandize ndi mu bibazo nk'ibyo ngibyo bivuga ngo wowe noneho yanagushyize no kuri wa mbonye ku ma YouTube na hehe hose yanyanitse itangazamakuru na ryo rizi guhinda cyokora uri intwari uraza kwihangana turaganira nk'inshuti ndakwita Liliane sibyo uri intwari Imana iguha umugisha ni Imana no kubera Imana hari aho nagiraga nkumva umutima ugiye guhagarara ariko nkikomeza ndimo ndabwira umuntu uteze amatwi Radio Rwanda ikomeze bituma umwanzi wakunyuzamo ijisho bituma abantu bose babona ko sekana ikibazo imbere mu mutima sekana ikibazo nanjye ku rukiko sekana ikibazo kandi urubanza rwanjye rwo rwari gukurikiraho
abantu bari benshi cyane ku rukiko bahuruye ari benshi cyane niyo rwanjye nibwo rwari kukurikiraho uwo musiramukazi we yatashye atanaburanye none arambwira ngo ngo murise cyashangura ngo n'umugore mwiza ngo urangushanga unezerwe ariko se ngo niki ngo mwahaye imana ngo niki mwahaye imana ngo kugira ngo ngo mube mufite ingozanyo muri bazima yabonaga nabo yimete ngo niki mwahaye imana atazi byonjemo wakwihanganye ko ibya wari byuse niwigirira nabe ngo wiyahure ibyawe ni byuse uriya muntu umuntu ugenda mu modoka ntaguze ibye uriya muntu ubona ari hari yatambutse imbere yawe ukabona aranezerwe ntaguze ibye nawe twikire ahubwo mu buzima bwa no mu gihe cyageze muhamagara imana nukuri riho kandi rakwiyereka ndangije mu minota mikeya abona ndinjiye mu rukiko maze kwinjira twaganiye twabanyishuti noneho urubanza ko abantu bari benshi cyane baje kurukurikirana umucamanza ahita arushyira mu muhezo noneho umumama arababara cyane noneho umucamanza aravuga ngo nimitemo abantu binjira ngo batarenze bane mpita nshyira mu wa mudamu kandi tutaziranye ndamuza ndambwira ngo injira nagira ngo asubiremo imbaraga ikibazo cya mugenzi wagira umuntu reba ufite ikibazo kiruti cyawe kigusubizemo imbaraga amina umudamu twarasohotse arambwira ngo ndagukunze ngurakoze ngo nanjye nzanesha ngurakoze ngo ngure umunyembaraga n'ubu n'inshuti yanjye abinyanza n'inshuti yanjye cyane bivuga ngo rero ndagira ngo nkubwire ngo aho hantu ugeze imana iri mu buzima bwawe hari ikintu ibanje gukora ahubwo nuko idahereye ku byo batondetse ariko hari ikintu ibanje gukora kuri we cyihutirwa nanjye hantu imana yarahankuye mudavuga imana ko nayibonye kandi sinumvaga ko ibaho nagezeho ndavuga si ibaho kuko iyo mvuga irandetse ariko ubu nyamabwo yari yanditse ahubwo yari impetse ntabizi imana iguha umugisha iriho rero kandi iracyakora iracyashoboye iracyareba inzira iracyatanga akazi iracyatanga ubuzima iracyabohora uyu munsi imana ikubone mu izina rya yesu amina wabyumvise imana iriho nawe ni kubyemeza ni mu kanya gatoya uraza kuba wahamagara 25 25 kandi burya reka nkubwire ngo ubutumwa bwawe cyangwa se ubuhamya bwawe bushobora gufasha benshi